bavandimwe abakristo twese dukomeye ku mwanya twahawe na Yesu ku musaraba nk'uko ivanjiri ya Yohani mutagatifu ibitubwira Yesu abonye nyina ahagararanye n'abamwigishwa yakundaga yabwiye nyina ati mubyeyi dore umwana wawe abwira n'abamwigishwa ati dore nyoko ivanjiri ya Yohani umutwe wa 19 kuva ku murongo wa 26 kugeza kwa 27 diyosezi ya Ruhengeri ifite umwihariko wo kugira Bikira Mariya h'umurinzi n'umuvugizi yaragizwe Bikira Mariya mwomikazi wa Fatima kandi muri paruwase 16 ziyigize 10 zaragizwe Bikira Mariya n'u Rwanda Bikira Mariya mwamikazi wajyanywe mu ijuru Janja Bikira Mariya mwamikazi ugaba inema Nemba Bikira Mariya umubyeyi w'abare burindwi Rwengeri Bikira Mariya mwamikazi wa Fatima Runaba Bikira Mariya mwamikazi utarasamwe mu cyaha Busogo Bikira Mariya mwamikazi wa Guadalupe Nyange Bikira Mariya mwamikazi w'amahoro Bumara Bikira Mariya mwamikazi wa Kibeho Murama Bikira Mariya mwamikazi wa Rurude Busengo iherutse gushingwa Bikira Mariya mwamikazi w'impuhwe Dufite kandi imiryango y'abihaye Imana amatsinda ibigo kimwe n'ibindi bikorwa byaragizwe uwo mubyeyi Bikira Mariya twasanze bikwiye rero ko muri diyosezi yacu Ruhengeri yose hagaragara urukundo rwihariye icyubahiro no guhimbaza umubyeyi muri rusange ariko hakabaho n'ihuriro ry'inshuti za Bikira Mariya umwamikazi wa Fatima ihuriro rigizwe n'abarayiki b'ingeri zose abiyeguriye Imana abasaserdoti bose bumvamo umuhamagaro wo kuba abahamya b'ukuri kw'ivanjiri no kuba badatezuka ku masezerano y'abatisimu bamurikiwe n'urugero rwa Bikira Mariya bakomeje kandi n'ubuvunyi bwe bakakira neza ubutumwa Bikira Mariya yatangiye i Fatima mu gihugu cya Portugali kuva ku itariki ya 13 Gicurasi kugeza ku ya 13 Ukwakira umwaka w'igihumbi 1917 dore bimwe mu byo mbona byakwitabwaho muri iri huriro ry'inshuti za Bikira Mariya zose zimego zose zikagenda zuzuzanya icya mbere ni ugushora imizi muri Kristo bityo bakigiramo ubuzima busendereye babikesha gukurikira urugero rw'umubyeyi Bikira Mariya kandi biringiye ubuvunyi bwe bakavoma inyigisho zihamye mu byanditswe bitagatifu Uyihekane rwa Kiliziya
n'amabwiriza atangwa n'inzego za Kiliziya zifitiye ububasha. Kumenya Kiliziya umubiri wa Kristo, kuyikunda no kuyitangira, kumva neza no gucengerwa n'uruhare n'umwanya rw'umubyeyi Bikira Mariya mu icungurwa rya bene muntu, kwitangira ubutumwa bw'amahoro bwa Bikira Mariya wa Fatima mu nyigisho, mu biganiro, mu rugendo nyobokamana i Fatima no mu Ruhengeri, ku minsi ya Bikira Mariya muri rusange no ku minsi mikuru ya Bikira Mariya mwamikazi wa Fatima ku buryo bw'umwihariko. Guteza imbere ingendo nyobokamana i Fatima muri Portugal no ku ngoro ya Bikira Mariya mu Ruhengeri, gufasha no kuyobora ingendo nyobokamana imitambagiro y'umubyeyi Bikira Mariya, gushyira imbere ibikorwa by'ubutumwa gufasha abantu kubona ibikoresho by'ubuyoboke cyane cyane ibijyanye na Bikira Mariya umwamikazi wa Fatima, harimo ibitabo bivuga amabonekerwa n'ibyahinduwe mu ndimi zinyuranye, kubona amashusho, imidari, udutabo tw'amasengesho n'ibindi byose byafasha imbaga y'Imana, gushishikariza abakristo kwiyambaza umubyeyi Bikira Mariya by'umwihariko bifashishije rozari ntagatifu n'ishapure, kwiringira umutima mutagatifu wa Yezu n'uwa Bikira Mariya. Iri huriro ritangiye muri paruwasi katedrali ya Ruhengeri, none ubungubu bifite abiyandikishije 62, niwo twari dufite kwa gatandatu ushize, nkaba nifuza ko ryashingwa no mu zindi za paruwase ari muri iyi diyoseze no mu zindi ku bakristu babyifuza. Mu gusoza rero ndagira ngo mbagezeho inzego z'ihuriro ry'inshuti za Bikira Mariya umwamikazi wa Fatima, inzego z'agateganyo. Uyu munsi yashyizweho inzego z'agateganyo zizarushaho kunoza no gushyira ku murongo ibitekerezo mbagejejeho. Izo nzego zashyiraho gahunda y'ibikorwa kuzageza igihe hazagaragara amategeko shingiro, hakaba n'amatora y'abayobozi b'ihuriro. Abayobozi rero b'inzego z'agateganyo ni kuvuga mu mazina bazajya baza hano imbere ya litari, abahari bari buze kuza ahagarariye n'abandi batashoboye kuboneka. Perezida ni Bwana Vincent Hakizimana. Perezida wungirije ni Bwana Elifazi Mpano y'Imana. Umunyamabanga Sir Marie Donatire Nyirahabimana. Abungirije Mademoiselle Delphine Ndayishimiye na Bwana Cyprien Niyirema. Umubitsi Monsieur Emerita Nirere. Umwungirije ni Madame Claudine Dusabimana. Abajyanama ni Madame Florence Ugirase, Madame Delphine Dusabimana na Bwana Werarisi Twagiramungu. Hakiyongeraho
Bwana Honore barerekana umuneye akaba Padre Ernest Nzamwita Kuzi tuyifurije ubutumwa bwiza. Kuri iyi tariki ya 13 Ukwakira umwaka 2022 ushyizeho umukono kugira dushimire umwe episkopi wacu iri huriro adushiriyeho inshuti za Bikira Mariya umwamikazi wa Fatima. Tunashimira ababemeye kwakira ubutumwa ngo batuyoborere by'agateganyo iri huriro, nabo tubashimire. Gihe rero barimo bafata ifoto y'urwibutso, ndagira ngo mbabwire ko mu kanya umwepiskopi wacu aza kuduha umugisha nk'uko twabimenyereye hano ku ngoro y'umubyeyi wacu Bikira Mariya, tukaza guhabwa umugisha dutegwa amazi y'umugisha. Ndagira ngo mbibutse ko amazi agezeho akora ikimenyetso cy'umusaraba gihamya yuko yakiriye uwo mugisha. Icyo gihe rero turaba turirimba indirimbo zihamya batisimu twahawe igihe dukora amasezerano na Nyagasani, kwanga icyaha, gukurikira Yesu Kristo no kumwamamaza. Twahaguruka twese dawe soko y'ubuzima bwose n'ubutungane wahaye abantu amazi atanga ubugingo n'ubusukure, mani umugisha wawe kuri aya mazi. Kugira ngo avugurure muri twe ingabire y'abatisimu twahawe ku bwa Kristo umwami wacu. Abazanye ibikoresho Nyobokamana, amashusho, ibitabo, imidari, impeta, amashapure, imisaraba n'amazi bifuza guhesha umugisha mubifate mu biganza muzamure hejuru twakire umugisha muri rusange. Urasinzwe Nyagasani, we soko y'imigisha yose, wowe unezezwa n'ubuyoboke bw'abakwemera, ukarebana impuhwe abagaragu bawe, umva n'impuhwe amasengesho yacu, umugisha ibi bikoresho. Ibikoresho by'ubuyoboke bwacu maze mu gihe tubikoresha tubyambaye tubireba tubyifashisha dusenga turushaho gusa na Yesu umwana wawe ukunda we mu bana mugategeka n'iteka ryose. Uhoraho abaha umugisha kandi abarinde
uhoraho bareba ni muhe kandi abasakaze mine maze uhoraho biteho kandi abahamahoro amahoro ya Kristo nasakare mu mitima yanyu ijambo rya Kristo nibaturemo ibyo mukora n'ibyo muvuga byose mu izina rya Nyagasani amen.